Ni umusitari nari muzi, ni umukomisiyoneri Nyamirambo, niyo nsanzwe muzi, niyo nsanzwe muzi. Cameraman, biriya bintu. Toka satani. Inzoka zamwuzuyeho, mana yanjye. Cyamuzi, ariko nindahamagara muganga araguma kuriya papa cyane. Ese, nuko umva se. ndahamagara muganga njyewe cyane Ibi ni nuko nabonye imodoka yanjye. Abaturage bahuriye do. Bahuriye ko nta kazi. Toka satani. Abaturage bamwirukanseho. Abaturage bamwirukanseho. Ibi ni ibiki mwakabyara? Abapfumu none kugerera nabo. Oya. Aho. Ego. Ubonye gute? Ewe, umuntu inzoka yamwizinzeho, ntabwo twe tuzi yuko biriya bintu bihabaga. Twabibonaga ariko Bihabaga? bibagaho. Twabibonaga tukagira ngo ni ukubeshya, ariko turabyiboneye. Kuva uriya muntu abonye inuza imodoka ye, inzoka nyinshi zari zamwizinzeho utareba. Rwose Mwagize ubwoba muriruka. Iyi ngo pe, twagize ubwoba turiruka tubonye ukuntu byari bimeze, kuko byari bikaze. Ubwo rero abibaga nabo barabibonye, menza batazongera kwiba. Wabibonye? Ego. Oya. Twagiye kubona tubona ibintu biraje biza gutya, mona na mano tubona biza gutya. Biraza rwose, twabibonye, biraza rwose. Twagiye. Gute? Twabibonye tubona biraje. Nibaga ibitoki, indagara, ubwo none uko bimeze uwo mudogiteri. Umunyamakuru, biriya bintu ntabwo bibagaho, turazishaka. Nimero zemo murazisanga kuri Sawa Sawa Show. Dogita, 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 turamushimira nimero y'uyu muganga kuko akoze akazi karenze ibisango bigiye guca. Cameraman. Dore inzoka. Oya, wowe wigira ikibazo, ni muganga wabimukoze, ni muganga wabimukoze, wigira ikibazo. Muganga naramuhamagara ngo abikore, nta kintu ari bumufashe. Dore inzoka zamwuzuyeho. Cya mbere njye nuko mbonye imodoka yanjye. Umva, hamagara muganga, gisi nshaka ibintu bitinda. Ntacyo, reka mpamagare muganga, nturi buzimukureho wenyine, nta wundi muntu wazimukuraho. Mana yanjye we. Niyo yazimukuraho. Wenyine, kuko njye namuhamagaye. Ntabwo ari ubugome, kuko iyi modoka yari imbabaje, nari maze iminsi 4 narayibuze. Nshaka kubaza abaturage aha ngaha. Abanza bahamagare muganga. Kamamagare muganga, niwe uri buzimukure wenyine. Babaze nyuma. Alo? Niwe. Muga, umva, wakoze cyane, wa mujura namubonye. Sinzi ikintu uri bumukorere, niba uri buzi ukamwitwara, niba uri bumukure inzoka, ntabwo mbizi. Icya mbere nuko mbonye imodoka yanjye gusa, wakoze. Mwe mubaza akabazo k'amatsiko. Muga. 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 Muri aho. Nese muga, uyu muntu ko wamuhemukiye, umuntu yahezweho n'inzoka. Eh? Imodoka nziza imeze gutya, inzoka zamufungiye mu modoka. Yego. Agire gute? Wagire gute? Amuca amacandwe mu maso. Izo nzoka ze zireta zihava. Uyu mugabo aravuze uramuca amacandwe mu maso rimwe. Muga, ndakumva, mukira amacandwe mu maso. Aramuca amacandwe mu maso ahita aba muzima. Tugende. Ugiye kumuca amacandwe mu maso. Kamera, tugendane kugira ngo dore amacandwe mu maso ngo abe arayamucira. Kamera, igira hino. Arayamucira. Ye, yamaye. Mbese ko yituye hasi turashize. Ahise ava mu modoka yitura hasi. Mbese abantu bari abantu inzoka zi. Mana yanjye. Abantu baramundaganiza. Inzoka mana yanjye. Ibi ni ibiki? Muga. Ikibazo cyari cy'amatsiko kugira ngo mve mu ntuza muri Kigali. Ndabona ibintu bikaza, abaturage bamwatatse, bari kumukubita. Barimo baramuhondagura. Ikibazo cyari cy'amatsiko, njyewe ari nko muntu uri hanze wahuye n'ibibazo bigiye bitandukanye, mubafasha gute kugira ngo dusoze ikiganiro cyacu? Ngo nguki? Umbwiye gute? Muga mbwira, umbwiye gute? Yenda kumva. Yego. Ahubwo ziza zimuvaho zijya mu modoka, none abaturage baramwatatse. Ibi bintu biragenda bite? Zigaruka. Arirukansa, arazirukanka abaturage, yamaye. Abaturage bamwirukanseho. Abaturage bamwirukanseho. Ibi ni ibiki mwakabyara? Vuga ikindi cy'amatsiko kimwe usubiza mu ncamake, abari hanze y'igihugu bafasha gute? Okay, nta kibazo, na wa mushoferi turi kumwe, imodoka arayibonye. Ariko reka ndashaka kuvugisha abaturage. Ndashaka kuvugisha abaturage, ariko nanone indwara zigiye zitandukanye, cyangwa uvura izihe ndwara cyangwa zose urazivura, bimeze bite? Dusobanurire. Ni ukuvuga ngo njyewe umuntu yafunze cyangwa umuntu wagiye agakora utunguranye, urampamagara akakugaragariza uwabikoze, cyangwa umuntu yaba yakwibye akakugaragariza uwakwibye, abantu batabyara, umuntu wahetse imodoka, byose urampamagara nkagufasha. Ikibazo cyose waba ufite urampamagara, kugira inama nkakubwira uko ukora cyangwa se kukugaragariza uwaguhemukiye. Bino bintu ukora udahari ntabwo ari ibigiri, ntaho bihuriye n'amagini cyangwa amadayimoni. Umutereje inzoka ntahari ngo kandi ngo ziragaruka iwawe. Turashize. Okay, nta kundi, nimero zawe turazishyira kuri kiganiro, ubwo abagukeneye bazaguhamagara ubafashe. Ibindi reka mbaze mvugane n'abaturage ho gatoya. Sawa, urakoze ku mwanya wawe duhaye. Hanyuma rero Yego. ukeneye nimero ya muganga ni 079 49 01 58 6 cyangwa ukampamagara kuri 072 Yego. 5 6 3 00. Urakoze cyane, reka ngarize abaturage. Sawa, urakoze cyane. Ibibaye hano murabibonye namwe, ni ibitangaza bihabereye. Reka nganize abaturage, ndetse mbere na mbere, shofe, ubonye imodoka yawe, n'icyo ubivugaho, amarangamutima yawe ahagaze gute? Ndayibonye, ndumva nishimye cyane, nayo maze iminsi ine narayibuze, ndumva nishimye cyane bikomeye. Uriya muganga Evan arakoze cyane kabisa. Yavuze ko ari amafaranga wamusigamo ngo uri bumwoherereze. Oya, ndayamuha cyane rwose, sibwo wayamwima koko agukora ibintu nk'ibi ngibi, ntabwo nayamwima pe. Ndamuha narenze kuko nari mbabaye cyane, byari byarandenze, haburaga gato ngo niyahure. Reka nganize abaturage, noneho ibindi byose turagenda tubikurikirana. Patro, Karame. muraho? Turashima Imana. Mwitwa nde? Nitwa Mpinyuje Abanze Eric, nkaba mbonye ikibazo kibereye aha ngaha. Umugabo bari baribye imodoka ayibonye, ariko Uriya musore uramuzi se wari wayibye? Uriya musore ndamubonye, ntago nari muzi neza, ariko nje kumumenya. Twamubonaga nk'umuntu ugenda, ariko tutazi ko ari igisambo. Ari umujura. Ari umujura. Aratamajwe. Aratamajwe imbere y'abantu. Icyo babivugaho? Ku mbaga. Ariko icyo twabivugaho ni uko ubusambo yagiraga kugira ngo abaturage azababemo neza yabwirinda. Buragaragaye. Buragaragaye imbere y'abantu y'imbaga nyamwinshi. Yabigishije mama, muraho? Igira hino se ko mutinya kamera ariko. Oya. Reba hariya. Muraho? Ego. Ubibonye gute? Ewe, umuntu inzoka yamwizinzeho, ntabwo twari tuzi yuko biriya bintu bihabaga. Twabibonaga ariko bibagaho. Twabibonaga tukagira ngo ni ukubeshya, ariko turabyiboneye. Ukuva uriya muntu abonye inuzi imodoka ye, inzoka nyinshi zari zamwizinzeho utareba rwose. Mwagize ubwoba muriruka? Iyi ngo pe, twagize ubwoba turiruka, tubonye ukuntu byari bimeze kuko byari bikaze. Ubwo rero abibaga nabo barabibonye, menza batazongera kwiba. Shoferi, asa imodoka yawe wigendere, baguha uburenganzira, nta kundi nyine. Reka turakiganira rate. Yego. Ewe, byari bikaze bikomeye pe. Muri somo. Nkuyemo isomo yuko Umuntu atakwiba, kuko n'abavuzi baba bahari ari benshi. Shoferi w'imodoka yarayibonye arigendeye. Aha. Igihano kibaho cyangwa ntabwo kibaho? Igihano kibagaho, kuko ubonye ukuntu byari bimeze, twese byari byaduteye ubwoba, kuko imodoka yageze aho yanga kugenda, arasara rwose, inzoka zamwizinzeho, nta n'abatabibonye. Harimo muzi? Ntabwo twari Twabibonye, ego. Oya. Twagiye kubona tubona ibintu biraje biza gutya, mona n'amano tubona biza gutya. Biraza rwose, twabibonye, biraza rwose. Twagiye. Ujya gute? Twabibonye, tubona biraje, abyambara gutya, none tugiye kubona biraza, biraza gutya, niyo si none. Byamwizingiye. Twabirebaga rwose. Icyo mwadufasha natwe, uriya muganga mwamuturangira, kuko imodoka yari yayibuze burundu. Nimero zo turazishyiraho. Muzishyireho rwose. Afite imbaraga. Yabonetse, Imbaraga arazifite, natwe ajya adufasha rwose. Muratubwira n'izina rye. Abajura baratuzengereje. Ibitoki n'indagara, ubwo noneho muzajye ko mubigenza uko bimeze. Batwibaga ibitoki, indagara, ubwo noneho uko bimeze, uwo mudogiteri. Umunyamakuru, biriya ntabwo bibagaho. Umuntu ushaka kubona, ukabona wambaye ibintu biraje. Ibiyoka bimuzuye asa ntimwagize ubwo bara. N'amatelefone twarayabuze, ariko uriya muhungu wacu uzanye inzoka, ntago buriya turamwemera cyane. Buriya hari igihe ku karambi ku ndege. Ni nziza zose baratoboraga rwose, ni ukumuturangira uwo muvu. N'inzu zose Bazitoboraga. N'inzu zose baratoboraga rwose, ni ukurangira uwo muvuzi vuba vuba, kuko baratuzengereje cyane. Nimero turazishyiraho, muzaba mumuvugisha. Yego, mubonye isomo. Mwaribonye. Twese ntawe ari buze, isomo twaribonye. Cyangwa nimero ze muzaba muvugisha. None se inaha bakunda kuba abajura cyane? Bitanabaho. Akangari. N'isabune barayiba. Dushaka nimero za dogiteri rwose. Natwe hano muri aka gace barahazengereje, ziriya nzoka zikazajya ziza zigahana abibye. Yego. N'imyenda byose batujengereje, bareba twibye umunsi twebwe n'amasabune n'amavuta. Ukorera kuri iriya radiyo? Sawa show. OK, sawa sawa show. Njyewe ndi umukobwa. Nanjye ndi umukobwa, batujengereje ngo tuzane. Ariko ngo muganga atanga n'abagabo, atanga abagabo n'ababuze urubyaro. Bacu batwibye guno munsi. Oya. Batujengereje cyane. Wa mukobwa ushaka umugabo ari he? Turamuha nimero za muganga. Baraye batwibye. Umugabo namuranga. Muganga yavuze ko atanga n'umugabo. Ngwino hano. Nanjye nshaka umugabo. Uko bindeba. Reka ntaragenda mvugishe uriya mushoferi gatoya, nze nongeye mbaganirize. Ako nanjye ubivuge ko mushaka. N'abashaka umugabo. Dore muganga araguha umugabo. Reka mvugishe shoferi buretse gato, buretse gatoya. Uragiye urasize kandi wampamagaye ngo nze gufata inkuru, aha waba ntengushye. Umeze ute? Uriyumva gute? Ni ibyishimo byari bitumye ngusiga. Ndumva nishimye cyane pe, ndumva nishimye cyane, byandenze. Uyu muganga namuhaye amafaranga make cyane, 100,000. Asigaye angahe? 100. Ngo hari andi uri bumwongere? Ayasigaye ni ibanga, ariko ndamuha narenze. Ndamuha narenze pe. Ubutumwa watanga, watambutsa ni ubuhe? Kuramo radiyo kugira ngo bataza kuturega copyright y'amajwi y'abandi. Ubutumwa natanga ni uko pe hari abaganga bakora, kuko byari byararangiye, nari maze kwiheba pe. Urakoze cyane, reka. Nimero.